Haleluya bene data. Yesu nashimwe. Imana ibaho umugisha abo duhurira kuri iyi channel ndetse n'abandi tuzayihuriraho. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Bene data muri ab'ingenzi, turabakunda. Imana ibaho umugisha kuko muradushyigikira muri byose, mu buryo bwo kudukorera subscribe, mukadukorera share, mu by'ukuri na za comment mukatugira inama y'ibyo tukwiye guhindura nuko tukwiye kubigenza. Imana ibaho umugisha. By'ukuri mbasaba umugisha utagabanyije, kandi turi kugerageza uburyo bwose bushoboka buryo twajya tuganira ijambo ry'Imana mu buryo buri live, ku buryo twoshyiraho igihe umunsi twajya tuganiraho ijambo ry'Imana mu buryo buri live. Ntabwo byoroshye no kudusengera no kudutera inkunga mu buryo bwo kubona ibikoresho kugira ngo tubashe kujya tuganira ijambo ry'Imana mu buryo bidatinze. Mubona ko dutindaho, rero nta kindi nuko turi mu buryo bwo gushaka ibikoresho. Imana ibaho umugisha gukomeza kudusengera kandi no gukomeza kudutera inkunga, mudukorera share, mu by'ukuri mugadukorera subscribe kugira ngo n'abandi ijambo ry'Imana ribashe kubageraho. Imana ibaho umugisha. Bavandimwe bene data, nifuje rero ko mbagezaho mu by'ukuri ubuhanuzi ariko bunyuze mu ijambo ry'Imana. Bunyuze mu ijambo ry'Imana. Ndakwinginze iri jambo tugiye kumva uryumve ko ari ubuhanuzi. Ni ubuhanuzi waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri hanze. Ni ubuhanuzi ukwiye gutega amatwi. Birashoboka ko waba uri mu bahanga, ushobora kuba uri muri Burayi, ushobora kuba uri muri Amerika, birashoboka ko uri muri Aziya n'ahandi. Mu by'ukuri ubuhanuzi ndakwinginze kugira ngo ubwumve kandi numara kubwumva ufata icyemezo. Mu by'ukuri biradufasha cyane kandi nawe biragufasha, kuko iri jambo tugiye kumva Mana yambwiye ngo ndibwira abantu baryumve, ariko cyane we munyarwanda uryumve cyane. Imana ishimwe. Rero ijambo ry'Imana tugiye kuganira, turariganira hano muri Zefaniya ibice bibiri n'umurongo wawo wa mbere. Aratubwira aya magambo ngo nimuteranire hamwe, ni ukuri muterane mwa bwoko butagira isoni mwe, ibyategetswe bitarasohoka, umunsi utarahita nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi uburakari bukaze bw'Uwiteka butarabageraho, n'umunsi w'uburakari bw'Uwiteka utarabageraho. Mushake Uwiteka mwabagwaneza bo mu isi mwese mwe, bakomeza amategeko mushake gukiranuka, mushake no kugwa neza, ahari muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Imana itugirire neza. Iri ni ijambo Imana yampaye kugira ngo tuganire. Ndavuga kuri uyu murongo cyane wa gatatu. Haravuga ngo dushaka Uwiteka mwabagwaneza bo mu isi yose, ahari Uwiteka azadu
Mana tugirire neza. Nshuti yanjye ndagusabye muvandimwe kugira ngo uhagarare neza muri ibi bihe bitoroshye, bihe bikomeye. Nangira nakubwiye ngo ijambo n'ubuhanuzi uryumve, wongere uzi kurisoma uryumvirize neza. N'ubuhanuzi bw'Uwiteka, musukura kari bw'Uwiteka. Abantu benshi ntabwo bakibona uko baterana mu rusengero. Abantu benshi ntibakibona uko bahura ngo kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo tugira guterana kwera. Ariko mu Rwanda biragoye kugira ngo abantu bagire guterana kwera. Ni insengero zimwe na zimwe zifunguye, izindi zarafunzwe. Yewe hari n'izitagifite ibyiringiro byo kuzongera guhura ngo abantu basenge. Ariko ijambo rirambwiye ngo wireba ngo insengero zirafunze, wireba ngo insengero zarafunzwe. Oya, ahubwo ijambo icyo rimbwiye wowe umutima wawe ko ari byo gukiranuka, kuko umunsi w'uburakari bw'Uwiteka ura. Ntabwo uzaza ureba ngo warateranaga mu rusengero, ntabwo uzaza ureba ngo waraterana. Oya, wowe umutima wawe. Haleluya. Rero ijambo rirambwiye ngo wa mugwaneza wo mu isi yose ugomba gukora igituma Uwiteka azaguhisha. Munyarwanda, ese uri gukora ikizatuma Uwiteka aguhisha? Munyarwanda, uri gukora igituma Uwiteka azakwitaho kuriya munsi w'uburakari bwe? Niko Zefaniya yatubwiye. Zefaniya aratubwira ngo umunsi w'uburakari bw'Uwiteka hari abazahishwa. Ese nawe uri mu bazahishwa cyangwa uri mu batazahishwa? Ndakwinginze ubu buhanuzi bugira aho bugukura, bugira aho bugushyira. Ubuhanuzi bwa Zefaniya, ibi bihe ni ibihe by'umuntu byo kwivomerera. Kandi no muri ibi bihe hari ibintu byinshi Uwiteka akwiye kuguhishamo. Oh, haleluya. Reka turebe. Muri ibi bihe hari inzara irahari. Uwiteka yaguhisha inzara. Muri ibi bihe hari amarozi, abantu bararoga. Uwiteka yaguhisha amarozi. Muri ibi bihe hari ibirwara bitandukanye. Uwiteka yaguhisha uburwayi. Mana tugirira neza. Ndakwinginze kugira ngo ukore igituma Uwiteka aguhisha. Uri umugwaneza. Imana ishimwe, uri umugwaneza. Niko ijambo ryambwiye. Kora rero ibituma Uwiteka azaguhisha wa mugwaneza. Mana tuganze cyane. Birashoboka ko hari ibyo wari urimo, hari ibyaha wari urimo wowe ugiye kumvira ijambo. Va muri ibyo byaha wari urimo, ukora ibyo gukiranuka kugira ngo ujye mu mubare w'abo Uwiteka azahisha. Wari umusambanyi, va mu busambanyi ujya mu mubare w'abo Uwiteka azahisha. Wari umujura, va muri ubwo bujura ujya mu mubare w'abo Uwiteka azahisha. Oh, haleluya. Ndakwinginze nshuti yanjye, waba uri Amerika, ndakwinginze waba urumvira ijambo muri Amerika, va mu byo urimo, ukora ibyo gukiranuka kugira ngo umunsi ukomeye w'Uwiteka nugera uzahishwe mu bandi. Waba uri i Burayi, haleluya, va mu byo urimo, ujya mu mubare w'abo Uwiteka azahisha. Waba uri Afurika, va mu byo urimo, jya mu mubare w'abo Uwiteka azahisha kubwo gukora ibyo gukiranuka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
wowe munyarwanda va mu byo urimo, va mu byo ukora bidatunganye, ujya mu mubare waba Uwiteka azahisha. Niko Zefaniya atubwiye. Haleluya, Mana ishimwe. Ndakwinginze kugira ngo haleluya ukora ibyo gukiranuka, uve mu byo urimo, ujye mu mubare waba Uwiteka agiye guhisha ku munsi ukomeye w'amakuba ugiye kuza. Buri muntu wese azabazwa ibye, ntabwo uzabazwa iby'undi. Ndaguhanuriye muri ibi bihe kugira ngo uve mu byo urimo, haleluya, kugira ngo Uwiteka aguhishe, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Urakoze cyane, ndabashimiye kubwira ijambo mwumvishe. Ndabashimiye kuko mugiye kubiha agaciro, mukava mu byo twari duhugiwemo, mu gahuge twari turimo. Erega tuva mu gahuge, haleluya, tuva mu gahuge kuko umunsi ukomeye w'Uwiteka uraje. Banyarwandakazi, tuve mu gahuge, dushaka Imana mu buryo bwose bushoboka. Erega aho mu nzu wawe wahashakira Imana, erega yewe aho uri naho, aho mu kazi wahashakira Imana, aho mu bucuruzi uri gucuruza wahashakira Imana, aho ngaho mu nzu urugendo wahashakira Imana. Yewe ndakwinginze, repere sikere grome, va mu byo urimo ushaka Imana. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Shaka Imana nshuti yanjye munyarwanda, shaka Imana kuko ibi ni ibihe byo gushaka Imana, tukava mu byo bihugiwemo, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Murakoze cyane kubw'ijambo mwakiriye mbagejejeho, ni mu byakire mu izina rya Yesu, kandi rigeraho ribakura, rigeraho ribageza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Murakoze cyane. Tuzongera duhure muri iki cyumweru, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amen.